Oh!
performance ya mbere muri songa igiye ubanya gute yewe nta yewe ni byishimo byinshi kuri ngewe niyo nuza ya mbere mbonye bose byose ni imana ibibiko nta kari ngewe kabisa cyane ariko wumva ko ari cyane rwose ni byiza cyane urabona ari iki cyagufashije gukora ibintu ukozareya kandi ari indirimbo ebyiri zonyine bifite n'imana nta kindi nakongeraho ngiye byose mbikesha nyagasani kuko nyagasani utari kumwe nta kintu na kimwe wakikorera uyu uririmba imbere ya minisitiri n'abandi bayobozi bakomeye wiyumvishe gute cyase ntabyo wari uzi ko bahari ngewe ntabwo ngewe nabumvaga ariko ngewe rwose mbega n'inkima sinavuga ngo simvuga ibigambo byinshi cyangwa ibintu byinshi ibyishimo byo byandenze singe kuwabeshya ni imana gusa rwose tuzahurira igisenge senyo kuva kuririmba ku isoko kava ku muryango w'isoko ukagera imbere y'abantu bangana gutya ibi bintu warabitekerezaga oya nanjye nakubwiye ngo ibi byose ntabwo ari igihe ubundi igihe nacurangaga ngenda nazi ko nazagera n'ahantu ariko kubera imana ndi kumwe namwe mwari hanze aha ngaha hari amakuru agenda avugwa cyane ku bijyanye na management yawe bati Nsengiyumva ubu ngubu bamuguriye inzu hano mu mujyi wa Kigali yarimutse ntabwo akiba mu ntara nibyo koko aremu ko yakuguriye inzu hano mu mujyi wa Kigali muri ibyo mu itangazamakuru ibyo ntabwo aribyo twajemo twaje turareba igitaramo kiri hano ibyo ngibyo nubishaka uzabishakira umunsi wabyo urakoze kandi noneho nanjye ntabwo ugiye kujyamo noneho abantu bitega ikintu no ku bindi bitaramo nta gashyashya mbega tuzakubura urukweto mpaka n'akandi karimo gashyashya kagiye kuza kari hano bagusabaga indirimbo yitwa Rwagitima ubabwire ko iri mu nzira dukora freestyle yayo agapera ririmo nta kantu kaba gapfundikiye iyo bakomaga freestyle yumva umeze gute ngewe nibwo bwa mbere rwose ubu byanejeje cyane byose sinenzi ko ndi bubikorere ko kubera imana byabifashije ariko muzee ziriya mfunguzo ziba ziri iruhande rw'igicurangisho cyawe zikora iki ziriya ni nk'uko nafata biti gutya nkagunga inuzi navuze ati niga kariya turiya tuntu reka nishakire utuntu ku buryo natwigira turiya dufunguzo dukora kuri kiriya kintu z'ubucurangiro ni nk'uko wankomeye amashyi niko nabishaka zitahari ntabwo wacuranga nacuranga nabyo nta kibazo ariko byaba bitaryoshye neza ngo kiremo icyuho ubu ngubu wagize nk'umuhanzi ugukenera ngo mukore korabo watangiye kwitegura ko wamuha uburenganzira mukamwakorana cyane rwose ntabaratangiye kubigusaba se barahari bazaza nibumva babishoboye bazaza kandi murakoze ikintu cyangoye cyane ni ukubona abantu baba bangana ubundi ngenda cyangwa gutya ngenda mu isoko bitegure ko tuzakuruweto hari abandi bantu bakiririmba mu njyana zawe cyangwa se batanazwi b'abahanzi bakiri hahandi hasi aho wari uri nawe aba bantu buriya nabo bizere ko ibintu bishoboka cyane mba mbabwira arabwo njya hari abo tugenda tuganira abenshi dore ko bize n'umuziki yanjye kenshi nanjye mba mbabwira ati mwe mujye mukora ni imana burya ni ubu ngubu Nsengiyumva amaze kubona ko abakunzi be mu gihugu hirya no hino bahari ni iki uri kongerera ku mbaraga zo gukora umuziki rero kubera ko abaturage ubundi nta muntu wigira umusitari umusitari agukirwa n'abaturage w'abaturage batanariho nta kintu wakumara njye ndashima n'abaturage ndetse n'imana yonyine murakoze cyane